Ok. Reka twongere tubifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Puzzle Pro TV. Mumeze mute? Muraryohewe n'ubuzima? Reka rero mbifurize kugira weekend nziza. Turi kuwa gatanu w'icyumweru wa tariki 6/3 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2024. Uyu ni uwa gatanu wo kwirekura, ni uwa gatanu wo kujya ibicuru, ni uwa gatanu wa burudani wo kwishima kabisa. Noneho ku makuru nkuzaniye ahangaha kuri Puzzle Pro TV yo n'ibindi nakaje guhera, ariko byambabaza uramutse uri ahangaha kuri Puzzle Pro TV utarakora subscribe, ni ukuri kose waba uri gucikanwa, waba uri gukererwa. Ukeneye gukora subscribe ahangaha kugira ngo ibiganiro byose bitandukanye nk'ibi ngibi byiza tubategura tukabagezaho umunsi ku wundi ujye ubasha kubyumva byose uko byakabaye. Si ugukora sub gusa, ahubwo ku biganiro byose duteretseho iyo wibuka nyaboneka ukande like. Iyo ukanze like aba ari byiza cyane, biradufasha tukabona ko ikiganiro cyacu wagikunze, hanyuma bamara kugikunda ugakora kuri subscribe. Simple as that. Gukora sub rwose ukade igitekerezo cyawe ukakora no kuri like ku makuru meza tuba tubazaniye. Buse ibyo ni ibindi kuko tubasabye, ngaho rero bikore tubone tugende. Nutabikora rwose ndasaba karma, icyo bita karma ize ku kiganiro cyawe kigende kiri guhagarara, ntuze kucyumva neza rwose kigende gihagarara mega zibe nkeya jangi. Ariko kugira ngo mwifurize ibyo byose, wowe ikorere sabu rwose nokore nk'ubi birori bihari hano mu Rwanda, ari nabyo tugiye kuvugaho ejo, ni twebwe tuzabibagezaho. None se udakoze subscribe uratekereza ko ibyo birori wazabyumva gute? Wabyumva gute utarakoze sub? Ngaho rero muterekeho rwose kugira ngo tujye twibanira umunsi kuwundi. Muri kwibaza ngo tujye kubabwira iki? Deribi yashyushye yahumuye, ibintu birakomeye, ni adafite igisambo araza kuba komine ari Nyarugenge, ibintu birakomeye. Stade Amahoro 45,000. Ndagira ngo mbabwire ko yamaze kuba sold out. Kuba sold out bivuze iki? Numwango yuzuye yamaze kugura 45,000, byose intebe zirapakinze. Buri intebe muri Stade Amahoro ku munsi w'ejo 45,000 mu Rwanda, buri intebe izaba ifite nyirayo. Buri intebe numwango uyu munsi ushatse kujya muri Stade Amahoro ejo, ntabwo bikunda, ntabwo biri gukunda rwose. Watinze kugura itike yawe kujyamo nonaha, ntabwo bikunda kugura itike nonaha, ntabwo bikunda, zamaze kuba sold out. Iyo ntabwo ariyo nkuru nzanye, rero inkuru nzanye dore ni iyi ngiyi. Bakunze ikipe ya Rayon Sports Murera Salo ry'i Nyanza, uretse ko wenda n'abapinzani bayo hirya aho ngaho ba APR nabo bashobora kuba bahari bategereje ngo bumve icyo tugiye kuyivugaho, nabo ntacyo, namwe tubahaye karibu. Ariko mukore subscribe, mudukorere sub mwoka byarama, hari icyo bibatwaye rwose, ndumva ntacyo bitwaye. Iyi rero hoteli icumbitsemo, amafoto tayari mwatangiye kuyabona, mwatangiye kubona bitwa ba Azizi Basane kuranya, mwatangiye kubona bitwa Adama Bagayogo, uburyo baryamye hari abari kuri gaming, bari kuri bya bikoresho bya video game sa game kabisa zo ku mateleviziyo. Irani hoteli bacumbitsemo, irani hoteli bacumbitsemo, nibyo byiza iri kubakora, nibwo buryo bari kurukamo mu mutwe. Ubu rero ni hoteli bagezemo ku munsi wo kwa gatatu bakimara gukina n'ikipe ya Muhazi United, byabaye ngombwa ko bakomereza muri lokale nkuko twari twabibabwiye. Bakomereza muri hoteli yitwa Hani Ini Hani cyangwa se ubuki mu buki, niko iyi hoteli Rayon Sports irimo uyu munsi wa none yitwa. Iyi ngiyi akaba ari hoteli uyu mugoroba bamaze gusurwamo n'abayobozi b'ikipe ya Rayon Sports. Ni abayobozi bari ku rwego rwa Supreme n'abayobozi ba Association. Ubwo nituvuga Supreme murumva ba Muvunyi, mwumve ba Dr. Emile Rwagacondo, urumva mwumve abajyanama babo ba Munyakazi Sadat, bamaze kuba basura aba basore aho bari muri camp. Aba basore ariko bageze muri kampu babanje bari bavuye mu nzove mu myitozo. Turagarukaho mu kanya gato nkababwira uko imyitozo yagenze, nkababwira 11 bazabanzemo ejo kuri match ya Rayon Sports na APR. Murumva? Ntacyo tutazaba hangaha se hamwatuburana iki? Keretse icyo tudafite no kuri kose nicyo tutaba, ariko icyo dufite tuzatukibaha mu izina rya Yesu.
ugariho ati ati nta kindi dufite ati cyo kugata ariko cyo tuguhaye rwose turakiguhaye ati rwose ucyakire natwe rero nuko tuzajya tubigenza muraza kubona ba ombolenga aho bari hari abarishimye ewana bameze neza ifinifiriti ku gihe va kuri byandi bya wa mwana warashyorongi bavuga ngo avuye ngo muri ekipe imwe ngagiye mu yindi ngazajya ari ifinifiriti ku gihe aya iyi niyo reyo iyi niyo kipe twarazwe iyi niyo kipe y'abanyarwanda hari akantu ka Ismail mwana funzi nakunze reka mbanze nkabumvishe mbanze nkabashonesheho namwe mubanze mukumve mwumve Lyon Sport kuni dasanzwe ikipe ni igitangaza ikipe nayivugaho byinshi mvuze nge nayivugaho byinshi reka mbanze mbumvishe Ismail mwana funzi mwumve umva ko kantu umva ubureyo bushobora kuba buhererekanwa mu maraso umubyeyi akabuha umwana we Lyon Sport ni izina riremereye kandi rikomeye ni umuryango umaze imyaka irenga 59 mu Rwanda ku mitima ya benshi bari mu ngeri zose z'ubuzima hari abajya kure bakavuga ko buri rugo rwo mu Rwanda rubamo umufana wa Lyon Sport buri rugo rwose rwo mu Rwanda rw'ikigali rwo ahubwo nibashaka ko bavuge urwo muri yasi ruri mu mufana w'ikipe ya Lyon Sport ahangaha turabyemeranya bwana Ismail mwanafunzi ahangaha turabyemeranya rwose buri rugo rwose rw'umureyo nago buri rugo rwose rwo mu Rwanda ruri umukunzi w'ikipe ya Lyon Sport ahangaha ni no doubt rwose nta gushidikanya aha turabyemeranya cyane iyi kipe rero imaze kwakira abayobozi bayo kuri iyi hoteli bacumbitsemo yitwa Hani Inihani iyi ngiyi akaba ari hoteli nyine bari gukorera mu Rokare abayobozi bayo bakaba bamaze kuyiganiriza kuri game y'ejo bamaze kuganiriza ku mukino w'ejo ibyo bamaze kubaganirizaho bakwibaza ngo ni ibiki niki bamaze kubabwira muri matye bamaze kubasezeranya prime bamaze kubabwira prime y'ejo izaba iri gukinirwa si prime gusa babwiye ahubwo babwiye nicyo bongeye kubibutsa gutsinda game y'ejo icyo bisobanuye gutsinda umukino wo ku munsi w'ejo kwa gatandatu icyo bizaba bisobanuye bongeye kandi kubibutsa ko gutwara igikombe kwa Lyon Sport biraza kuba bishingiye cyane cyane kuri iyi game yo ku munsi w'ejo gutsinda APR bakayishyiramo ikinyuranyo biraza kubafasha cyane muri kuruse yo gushaka iki gikombe abakinnyi barabyumva babikomera amashyi baraje barababwira ngo si ibyo gusa ejo kuri stade kuri match hazaba hari Vigo y'umukara iparitse irimo miliyoni 50 za prime z'abakinnyi aya ni amafaranga ashobora kuziyongera akiyongerera n'ubundi kuri stade bitewe n'uburyo ekipi zaba yitwaye kampani zamamaje muri Rayon uburyo zizaba zacuruje zakoze ibintu byazo byagiye zishobora kuzavuga ngo bitewe n'uburyo ikipe itumye ducuruza twongereye prime iyo ni Lyon Sport saro ry'i Nyanza kipe y'igikundiro hari indi imbivuga ngo bakunda reyo nayika bakunda ngibere ku mukino ushimishije haba mu Rwanda ndetse n'imahanga n'ubundi wakunda yakunda reyo bakunda reyo nayika bakunda we ibere ku mukino ushimishije haba mu Rwanda ndetse n'imahanga n'ubundi wakunda yakunda reyo iyo ni murera iyo ni Lyon Sport isaro ry'i Nyanza barayikunda rero iyi kipe bamaze guhabwa icyo twakwita nk'inama za nyuma nk'impanuro za nyuma zerekeza kuri match ejo saa 12 bababwira nako gahimbaza musiki ibihumbi 500 gutsinda game hanyuma si ibyo ibihumbi 500 gusa prime y'igitego nayo yatumbagijwe igezwa ku ibihumbi 500 nuvuga ko ku bakinnyi ba Lyon Sport gutsinda igitego ejo bizaba bikubiye igitego kimwe kizaba ari ibihumbi 500 baramutse batsinze match kuri ku baramutse batsinze match ku gitego kimwe ibihumbi 500 mubyumve neza niba itsinda kuri 2 azahita yikuba kabiri ahita abe 1M ahita abe miliyoni
niba tsinda bitatu imwe n'igice gutyo igitego kizakigenda kizana na 500 Rayon Sports nta kibazo cy'amafaranga ifite kuko yacuruje amatike yashize abafatanyabikorwa bayatanze n'umwango ku mafaranga Rayon Sports yatekerezaga ko izagenerating muri iyi game iri hafi kuyakuba kabiri cyangwa yarayabonye ibona nibirenze ibyo batekerezaga ewan iyi niyo derby ya mbere ikoza amateka ku butaka bw'u Rwanda niyo derby ya mbere yanditse amateka arenze ukwemera umugani wa wa muhanzi ati muzatona dukora amateka arenze ukwemera derby nayo ikoza amateka arenze ukwemera ubwo rero abayobozi bari basuye abakinnyi muri make nibyo ngibyo baganiriye babibukije ku mukino wejo babwira uko bimeze ariko hagataho hari itangazo risotse rya polisi nona reka mbanze ndi basomere mubyumve neza tujye tubaha amakuru tubigishe tubasusurutse ariko tunabahugure nubwo iri tangazo rya polisi rirareba cyane cyane abasportif tugomba kubaha amakuru tukabigisha tukanabasusurutse nicyo tubereyeho ntabwo ari ukuza gusa ngo tubahe burudani ariko ntitubakebure ku bindi hose tuba tugomba kubagererayo polisi y'u Rwanda iragira iti turabamenyesha ko kubera umukino w'umupira w'amaguru uzahuza Rayon Sports na APR ku tariki 7 ukoza 2024 saa 12 z'umugoroba imihanda igana kuri Stade Amahoro no mu nkengero zayo ishobora kugira umuvundo w'imodoka n'abantu aho binjirira stade izabifunguye kuva saa 6 z'amanywa kugeza saa 11 z'umugoroba turagira inama abafana n'abakunzi b'amakipe yombi kwagira hakiri kare kugira ngo birinde umuvundo abapolisi bazaba bahari kugira ngo babafashe mu mihanda ndetse no kwinjira neza twifurije amakipe yombi n'abafana amahirwe no kwishimira umukino ugize ikibazo bahise batanga nimero wahamagaraho za National Police za National Police kabisa ubwo rero ngayo nguko bimeze polisi irabakebuye hakiri kare umuntu wumva ashaka kuzakurikirana game cyangwa kuzakurikirana umukino uri gukererwa kabisa hanyuma rero ubwo ibyo nibyo babwiwe prime barayisezeranijwe barayahise baraya muri local ubwo ngo abayobozi bakimara kubasura bo bagiye guhita abataha abakinnyi bagumemo bazasoza local ejo bazayisokamo ejo berekeje kuri match kama kawaida nkuko bisanzwe hanyuma rero imyitozo ifunguye y'ikipe ya Rayon Sports yakozwe irimo abakinnyi bose havuyemo umukinnyi witwa Aruna Musamajariwa havuyemo umukinnyi witwa Charles Ball abandi bakinnyi bose abarahari witwa Omari Nyinge yatangiye imyitozo kandi arayikomeje na uyu munsi yakoze ariko kuri 11 babanzamo ku munsi w'ejo ewane we ntago twamubara kuko Rayon Sports nta n'icyuho ifite muri mediane yayo nako muri axe central Rayon Sports rwose nta cyuho yafite imeze neza Nsabimana Aimable na Yusu Diagne ba Mr. Skwipa barakubura nta kibazo namba bafite ubwo nuvuga ngo abandi bose uretse Omari Nyinge uri doubtful ariko akoze imyitozo
abandi bakinnyi bose bari able bari capable kuba bakina match yo ku munsi w'ejo kabisa ejo kwa gatandatu harapfa umuntu. Iyi ni yo bita Lyon Sport. Abakinnyi bakoze imyitozo bari mu byishimo bidasanzwe bishimye cyane banezerewe kuko Lyon Sport muri iyi minsi batritinze well cyangwa se yabafashe neza cyane yabitayo neza cyane uburyo bari kuryama uburyo bari kurya nyine uburyo ibintu bimeze rwose Lyon Sport ibatritinze neza ibafashe neza nta kibazo na kimwe gihari. Hanyuma rero abakinnyi tugejeje kubabwira 11 bazabanzamo ariko abanga tubabwiye tuba tugendeye uko twarebye imyitozo ya mbere ni n'imyitozo by the way umutoza atigeze yifuza ko dutungamo kamera bitewe n'imyitozo ya tactique yatanze akavuga ngo wenda abafana ba Lyon Sport nibyo bari bashaka kuyireba ariko ntago bayireba bonyine na adversaire barayireba ikipe waba uruyiga ukayigira imyitozo kamenya imyitozo tactique umutoza yatanze niyo mpamvu rero muradusonyoa muratwihanganira ntabwo bigeze bakunda ko imyitozo tuyigaragaza ariko twari turi mu nzovu twayikurikiranye amafoto murayenda muyabona yabakinnyi bari mu nzovu murayenda muyabona rwose ntabwo bifuje ko dutungamo kamera ariko twabibonye twa cyangwa se imyitozo twabibonye twabonye n'abashobora kubanzamo ababanzamo kubavuga byo ntacyo biba bitwaye kuko baba barabanzamo ariko tactique baba barakina ntabwo wabumva ngo uhite uyimenye ntabwo wayumva ngo uhite uyimenye tactique baba barakina bakinnyi systeme na tactique ntabwo wahita ubimenye. Hanyuma rero mwizamu ry'ikipe ya Lyon Sport ntagindutse yitwa Kadime Ndiaye ejo arabari mwizamu ry'ikipe ya Lyon Sport gukora clean sheet ejo nta nubwo biraza ko ari 100,000 gusa ahubwo biraba 200,000 sorry ntago araza ko ari amadolari 100 gusa araza kuba amadolari 200 kutinjizwa igitego kuri Kadime Ndiaye ejo uzarya amadolari 200 I square ayo makuru naya kandagi uzarya amadolari 200 hanyuma mutima wa defense Nsabimana Aimable twita Nsabi afatanya na Yusu Diagne iyo niyo defense ya mbere nge n'uyu munsi ibyo kumbwira ngabandi ngo bande na bande iyo niyo defense ya mbere. Kabiri Ombolenga fitinaza bagiye guhangana n'ikipe avuyemo ejo bundi ariko Nsabimana nuko abone mabiri bazabanganye na APR kuri gatatu hari bugingo gatandatu Kamba na Roho azaba yakambije Roho ahangana n'ikipe yavuyemo nawo basa n'abamwirukanye ejo Kamba na Roho azaba akina gatandatu ya indi yo gukura ya indi y'amazi y'umutsina imwe bita gatandatu y'umutsina kabisa kubita umutsina watari imbere ye hazaba hari uwo bita Rishari kuri nimero 8 uba wirukanka cyane agenda nk'imbiri gisha pangurura tanga ma assist akura imi pira akora ma interception no doubt nta kosa nimero 10 Godio yitwa Wasiri amaze kwisengera avuga ateje izatsinda ibitego itanga ma assist yitwa Wasiri amaze kubwira Kevin ati iki kirenge cyawe kuri nimero 10 uzakora agashya azabari kuri nimero 10 kapiteni Muirekeve uruhande rumwe Iraguha Haji urundi Azizi Basane Kulanya hanyuma Fall Nganye azabari gutayiza muri iki kipe ya Lyon Sport mwokabyara iyi kipe ya Lyon Sport
bazayumva n'abatarayumva bazayumva ubwo ngawa 11 bagororotse ngiye kipe ya Rayon Sports igororotse izamanuka ejo ihatana n'ikipe ya APR ubwo rero inkoko niyo ngoma twe nka Pazo Pro TV tuzaba duhari nta gikorwa na kimwe nta event nimwe izabera kuri Stade Amahoro izaba cika duhari tuzaba turiyo bitari by'umurimbo turiyo by'akazi kugira ngo tuzahababere niyo mpamvu mbabwiye ngo kora subscribe niyo mpamvu mbabwiye ngo mugire mute kora subscribe utarakoze sabu bizagorana ngiye nitwa tuyishime Gilbert iyi ni Pazo Pro TV ukomeze mugire weekend nziza muryoherwe n'ubuzima ibintu bigende neza meze mu ryoherwe n'ibiganiro bitandukanye tubategura tukanabagezaho umunsi kundi iyi ni weekend ciao ciao nawo mu bindi biganiro.